Twongeye kubaha ikaze bakunzi mwese wa Kigali Magics, aho muherereye hose turabasuhuje cyane ndetse tubahaye ikaze kuri uyu munsi. Kigali Magics nk'uko twabibamenyereje, tubategurira amakuru menshi yibanda ku myidagaduro, amakuru y'imikino ndetse n'inkuru zitangaje utapfa gusanga ahandi. Kuri uyu munsi tugarutse mu myidagaduro, aho tuzanywe n'inkuru cyangwa se tuje kubabwira byinshi ku bitangaje twaze gukusanya ku mukobwa umenyerewe mu itangazamakuru hano mu Rwanda, akaba n'umukobwa ukunzwe cyane n'abasore bagiye batandukanye n'abagabo muri rusange bitewe n'ikimero cye ndetse n'uburyo yitwara, dore ko abenshi ari byo bamukundira. Uyu nta wundi ni umukobwa uzwi nka Bianca. Ku mbuga nkoranyambaga abantu benshi bagenda bamukurikirana ndetse akaba ari n'umunyamakuru kazi ukora ku gitangazamakuru kimwe hano mu Rwanda aricyo Isibo TV, aho akorana n'abandi bagabo bagiye batandukanye b'ibyamamare barimo ba Filipita n'abandi benshi batandukanye. Kuri uyu munsi ne twifuje kugarukaho bitewe n'inkuru yagiye icecekana ku mbuga nkoranyambaga igenda iki ibintu abantu benshi bibayibazaho byinshi bitandukanye, nyamara kuri we yabonaga ari ibintu bisanzwe biri aho ngaho bitewe n'uko mu myidagaduro cyangwa se abantu nk'aba ngaba bageze ku rwego cyangwa se barabaye ibyamamare, usanga ibyo bakora cyangwa se buri kantu bashyizeho abantu bagenda bakibazaho ibintu byinshi bigiye bitandukanye, nyamara kuri ibyo tubikuye ku byagiye bigarukwaho ku mbuga nkoranyambaga, aho Bianca yashyize ifoto ku mbuga nkoranyambaga ejo ku munsi wa gatandatu, ifoto ari ku mazi ndetse ayandika yiherekesheje amagambo akurikira avuga ati ku mazi ndi kumwe na mukuru wanjye cyangwa se my big sister. Iyo ni ifoto bitewe n'ukuntu abo bombi bari bambaye, ni ifoto yagiye igarukwaho n'abantu benshi bagiye batandukanye ndetse bagenda bakomeza kwivugaho byinshi bitandukanye. Gusa ibi byose Bianca we muri comments aho yagenda agasubiza abamukurikira yavuze ko ibi byose ntacyo bitwaye, dore ko ari ya myumvire ibigishaje abantu bumva ko umukobwa w'umunyarwandakazi adashobora kugira icyo akora cyangwa se mu ruhame ngo aba adashobora kwambara imyenda ishobora kugaragaza umubiri we cyangwa se imiterere ye. Gusa nk'uko yabivuze ni uko hano bari basohokeye ku mazi ndetse imyambaro yo ku mazi nk'uko abantu benshi bayimenyereye usanga ari iyi ngiyi abantu benshi bagenda bambaye. Ni ifoto ya mbere yashyize ahagaragara, aho byagaragaraga ko Bianca ahagaze mu mazi ndetse yambaye akantu kameze nk'isutiye ndetse n'ikariso yonyine bimenyerewe nka bikini cyangwa se imyenda bambara bari ku mazi cyangwa se bagiye koga mu mazi magari. Ifoto ya kabiri nayo yari iriho Bianca yacyambaye ya myenda ndetse na mukuru we yise mukuru we kuri caption yiwe akandikaho ko ari mukuru we, nawe yambaye imyenda nk'iyo ngiyo ariko isa naho imufashe cyangwa se imukwiye hose ndetse iri mu ibara ry'ubururu. Iyo ni foto, ayo mafoto yumva akimara kuyashyira ku mbuga nkoranyambaga ziwe harimo Instagram, abantu benshi bagiye babivugaho ibintu byinshi bigiye bitandukanye, gusa abandi babona ko ntacyo bitwaye ndetse nawe ku ruhare rwe yavuze ko byose yabikoze mu rwego rwo gukomeza kwikururira cyangwa se gukomeza gusharinga ubuzima bwe n'abafana biwe. Akaba ari umukobwa umenyerewe hano mu Rwanda ndetse yakomeje kugenda ukurura imbaga y'abantu benshi bagiye bamukurikirana, dore ko banamukundira uburyo yitwara, uburyo yambaramo, ari nabyo bigenda bikurura abasore n'abagabo benshi bagiye batandukanye. Tubibutse ko Bianca yabanje gukora ku bitangazamakuru bigiye bitandukanye birimo Flash FM, nyuma aza kwisanga ku Isibo TV ariho ari ubungubu. Akaba ari umukobwa umenyerewe hano mu Rwanda ku mbuga nkoranyambaga zigiye zitandukanye harimo Instagram cyane cyane, aho akunze gusharinga ubuzima bwe abantu bagenda bamukurikirana harimo amafoto, ibyo aba yakoze umunsi ku munsi ndetse akagenda agaruka ku bihe bigiye bitandukanye aba agiye anyuramo akabisharinga abakunzi be cyangwa se abamukunda muri rusange. Iyi niyo nkuru twari twabateguriye kuri uyu munsi, tunabashishikariza gukanda subscribe niba ari ubwa mbere ugeze aha ngaha kuri Kigali Magics, kugira ngo inkuru nk'izi ngizi zikajye zigucika. Kigali Magics nk'izi nakagaruka. Ciao ciao.